ndabashuje bene data aho muri mu rugo yuko mwagize umunsi mwiza kandi nshimira Imana ko iduhaye igihe cyo kuganira ku magambo yayo tuvuga ibyo guterana uyu munsi njye nkaba nshaka ko tuganira ku nyungu dufite zo guterana zo guhura nk'abana b'Imana muziko yari seri turimo ugiye kuba icyumweru n'igice niyo seri tukivugaho turavuga guhura kw'abana b'Imana guterana kw'abana b'Imana gusabana nk'abana b'Imana kadusenge Uwiteka Mana igira neza turagushimiye tugushimiye kuri Imana nziza Imana ishobora byose kandi Imana idukunda twishimira urukundo rwawe ushindo rwawe Imana rwaduhamagaye tugahura tugahura nk'abavandimwe tukaba abana bo mu rugo rwawe Mana turagushimira kuko ni privilege z'abantu bose bahawe amahirwe ariko turagushimira kuko twe wadushatse aho twari turi twose ukaduhuza ukatugira umwe rero Mana reka tumenye izo nyungu dufite muri uko kuba umwe reka tumenye inyungu tugira mu kuba abana bawe reka tumenye Mana ishobora byose inyungu iba kuba mu rugo iwawe kuko ni iby'igiciro kandi nicyo kintu umuntu yakwifuza wese hano mu isi urakoze rero tuganira Mana umanire umwuka wawe utuvugishe udusobanurire kandi utubwire ubwire ubw'iwawe kuko umuntu ntashobora kuvuga ku munwa n'amagambo ye ariko tuzi neza ko umwuka wawe avuga kandi tuzi neza ko umwuka wawe avugisha buri muntu wese aho ari akamusobanurira ibyo ngiye cyangwa undi wese atamusobanurira kandi akabyumva koko neza ivuye iwawe urakoze rero uduha umugisha muri mwanya tumara hano tuganira kandi Imana bane natwe ku Yesu Kristo umwami wacu dusenze amen amen nkuko narimo mbabwira ndashaka ko tuganira ku nyungu ziba mu guterana kw'abana b'Imana ntawazivuga ngo azirangize ndavugaho nkeya cyane kuko zose nanjye sinzisobanukiwe Imana yonyine niyibizi ariko icyo nzi gusa harimo inyungu harimo inyungu ku bwacu ku buzima bwacu nk'abakristo ku buzima bwacu nk'abana b'Imana ku buzima bwacu nkatwe twahuriye mu rugo kwa data rero dutangira iyi seri yo gusabana kw'abana b'Imana twavuze mu mubwiriza kwatubwira ukuntu ababiri n'abarenze bafatanya tuza kuganira ukuntu guterana Mana ari ibintu ukunda ari ibintu ushaka ari ibintu uhamagarira abantu mwene data arambera atubwira ukuntu abayeburayo bashishikarizwaga guterana igihe barimo batotezwa nk'abemeye Kristo hanyuma no gucyumweru tubona uko umuntu yaremewe kuba mu rugo kuba muri fellowship kuba mu rugo kubana na mu nzu y'Imana no kubana n'abantu ibyo byose ni bidikangurira guhaguruka tugasabana tukabana tugaterana tukunga ubumwe ibyo byose bikagira umwe kugira Mana ngo ibyiza by'ijuru tubisingire ibyiza by'ijuru tubigireho kuko hari byinshi tutagiraho kubera ukuntu twitwara hari byinshi by'ijuru biraho ni nka ka kundi bavuga ngo biri hasi ariko tukanirwa kumanuka ngo dutoragure birahari biri disponible ariko tugomba kumenya uburyo byakirwa uburyo bifatwa rero ngo mwitangiriro kuki umwe twasomye ko mwitangiriro ko Imana yavuze Imana yarebye Adamu maze kureba Adamu iravuga ngo si byiza ko umuntu yaba wenyine ariko iyo urebye Adamu ntabwo yari wenyine Adamu yari hamwe n'Imana
none se niba ari hamwe n'Imana kuki Imana yavuze ngo Adamu ari wenyine ngo reka muremere undi muntu rero nikerekana ko Adamu yari umuntu ariko utuzuye kuko iyaba Imana yari hari ariko Adamu ntiyari yuzuye akandi tukongera tukabona ni ijambo Yesu yavuze rivuga ngo iyo babiri cyangwa batatu bari hamwe nanjye mbazamo nkamanuka ndahazano ari babiri cyangwa batatu ni ukuvuga ngo iryo jambo igihe cya Adamu ryari ukuri kuko ni ijambo ry'Imana ryari ukuri n'igihe cya Adamu Adamu rero igihe yarahari yari nk'umwe yari nyiragace yari igice ntabwo Imana ari kumanuka kuko imanuka hari babiri cyangwa barenze babiri rero turabona ko Imana nayo kandi yari ikeneye kumanuka niba ari ikeneye kumanuka rero nayo yari ikeneye undi muntu utari Adamu yari ikeneye undi muntu wa kabiri ikabona kumanuka rero Adamu yari akeneye mugenzi we ariko n'Imana yari ikeneye undi muntu wa kabiri ngo umuntu yuzure ni ukuvuga none iyo twe turi twe nyine iyo tutari kumwe n'abandi hari ikiba kibuze hari igihe kiba hari igice kiba kibuze kugira ngo twuzure ibyo tubisanga no mu Bakorinto kuri 12 umurongo 27 Abakorinto ba mbere aho Pawulo abwira Abakorinto ati nuko rero muri umubiri wa Kristo kandi umuntu wese wo muri mwe ni urugingo rwawo aravuga ati muri umubiri wa Kristo Kristo turi mu mubiri wa Kristo turavuga ngo twebwe turi ingingo ze Kristo akaba umutwe rero igihe twe turi ingingo buri muntu ni ingingo urugingo sinzi urugingo ndirwo ariko ndi urugingo muri Kristo Kristo akaba umutwe wacu uko ibice by'umubiri bikorana rero niko n'umubiri wa Kristo ukora umubiri wa Kristo ibice by'umubiri wa Kristo nabyo bikora nk'uko umubiri ukora umubiri igice cy'umubiri icyo ari cyo cyose ni ngombwa icyo ari cyo cyose ni ngombwa iyo ngiye nk'ubu navuye mu rugo hari ibice by'umubiri byakoze ariko hari n'ibindi yenda wavuga ngo ntibyakoze ariko nabyo byaye bihari ntabwo wavuga ngo ngiye kwiga ndakoresha umutwe gusa oya n'amaboko n'amaso yewe n'ibirenge uhagazeho byose biba bikora nta gice na kimwe wavuga ngo nta kamaro gifite byose biba bifite akamaro uzare uri ku meza wavuga ngo ibice bike nibyo bikora ariko byose biba bikora rero nta gice cyo gusuzugurwa nta gice kigomba kubora ibice byose bigomba kuba bihari kugira ngo umubiri wuzuye uko niko n'umubiri wa Kristo umeze twese turabarwa twese turahari twese turi ngombwa ari njye ari wowe ari nundi twese tugomba kuba turi hamwe kugira ngo uwo mubiri wa Kristo wuzure rero nicyo gituma ari ngombwa kugira ngo tubane dusabane dukundane twuzure tuganire ibyo byose ni ukugira ngo wa mubiri wa Kristo ube umubiri wuzuye mu byakozwe n'intumwa igice cya kabiri umurongo wa 42 haravuga ngo bahoraga bashishikariye ibyo intumwa zigishaga bagasangira ibyabo no kumanyagura umutsima no gusenga abakristo ba mbere ni abakristo ba mbere ba mbere ariko ntawabahamagariye kuza kuba ku birenge by'intumwa oya umwuka kibamanukira umwuka abagezemo umwuka yaberetse ukuntu bakenyeye bagenzi babo kugira ngo buzure kugira ngo babe bamwe kugira ngo babe wa mubiri wuzuye baragenda ngo bajya ku ntumwa babana nazo bagasangira bakabana kandi koko none ukugira ngo umubiri wa Kristo wuzuye nta wabakanguriye kuza umwuka wera wenyine ni wabibigishije nase wavuga ngo hari abantu bakunda kuvuga ngo njyewe ndasenga njyenyine ariko ndasenga njyenyine njyenterana njyenyine sinkunda ikivunge sinkunda abantu benshi ariko bene data ndakubwira ko uko nta kuri kurimo
ko nta kuri kurimo wowe uri gice cy'umubiri wa Kristo igihe wowe witandukanya n'umubiri wa Kristo ntacyo wageraho ntacyo wakora kandi ngiye kukubwiza ukuri agakiza kawe tuzakamenya ari uko ukuntu ukunda kwitabira ikiguhuza na Beneso iyo niyo termometre y'agakiza niyo termometre uzamenya kuri agakiza igihe uzaba ukijwe koko uzabona ko ukeneye kubana na bagenzi bawe nkuko izi ntumwa za mbere aba bakristo ba mbere byababereye kuki guhura no gusabana ari ngombwa mu bana b'Imana mu Baroma 12 kuva ku murongo wa 4 n'uwa 5 haravuga ngo kasome ku murongo wa 4 ngo nkuko mu mubiri umwe dufite ingingo nyinshi kandi ingingo zose zikaba zidafite umurimo umwe natwe niko turi kuko turi benshi nyamara turi umubiri umwe muri Kristo umuntu wese ni urugingo rwa mugenzi we amen ufite umwuka w'Imana wese yiyumvamo mwene se ufite nkawe imyuka burya irasa imyuka yose irasa amaraso yatwogeje araduhuza twese tukaba umwe iryo biragutangaza no ku bantu ubutarabona ubu utari wabona utari wareba ukabumva makuru n'amakuru make ariko kumva murahuje ukumva ibintu bavuze ukumva inyigisho umwigisha arimo yigisha muri Amerika ukumva niyo nyigisho nawe ufite hano uri muri Afrika nta numwahuye kuko yamaraso bwa bumwe burimo burabahuza arimo aruzuza urugingo wowe utarufite arimo araguha n'urugingo rwa mugenzi wawe uramwumva ukamwisangaho ukumva aragufashije kandi nawe nuko kubera iki kuko umwuka w'Imana mufite numwe gusabana no guhura kivandimwe tukaganira tugasenga tugasangira tukaganira tukagirana inama buriya kenshi hari abantu navuga ko hari abantu cyangwa hari abantu ubona ubukristo ukamubona hanze ukuntu muganiriye muhuye mu nzira ntacyo aravuga ntacyo muraganira ariko ukumva ko ibyo avuga cyangwa se ari umuntu wumva ibyo nkuko nabivugaga ibyo avuga ukumva ari ukuri ukumva ari byo nawe ushingira ukumva nawe ari byo bikwiriye noneho mukagirana ikiganiro ahantu muhuriye ndi ni ukuri arebis mutegereje bisi mukicara mugahagararana cyangwa mukaganira amagambo atatu ariko ukumva amagambo abagize umwe pe mukaba inshuti hari inshuti nako ubucuti bukarenga mukaba abavandimwe guhura duhuje bitwigisha byinshi kuko burya nta muntu uzi byose sinzi byose ntuzi byose nta n'umwe uzi byose buri umwe afite icyo akwigisha mugenzi we burya rero iyo ari njye uvuga nanjye mba niga kuko uvuze wese aranyigisha niyo wavuga ngo azi ibiruta ibyawe mu kigero cy'abantu kuko abantu buriya ari ahantu tuvuga ngo kanaka arazi kanaka azi ubwenge kanaka arize kanaka ameze ate ariko wa wundi utazi no gusoma akwigisha ikintu waminuje adashobora kukwigira kubera iki kubera wa mwuka w'Imana umurimo ariko kandi wa mwuka w'Imana ukora kubera uhuje n'uwawe n'ukurimo rero aha mu Baroma Pawulo ashaka kuvuga ko dufite impano buri muntu agire impano yihariye ya mpano ni nka rya gice cy'umubiri twavugaga hari uzi gukoresha umubiri anako hari uzi gukoresha amaboko uwo gukoresha amaboko akeneye uzi gukoresha amaguru hari umuntu uzi kuvuga cyane akeneye n'uzi kumva cyane akamwibutsa ibyavuzwe rero buri muntu wese akenera undi buri muntu wese akenera turakenerana ariko kugira ngo ubwo ibyo uko gukenerana kugira akamaro nuko turi hamwe no kuba duhuje umutima duhuje intumbero duhuje aho tugana twese tugana mu ijuru
buriya rero nyine buri muntu iyo azanye impano ye mu rusengero nkuru cyangwa mu bana b'Imana nkaba tuvuge muri bana nk'iyo turi muri HBF cyangwa se turimo tuganira ari abantu batandatu bane batanu none bakaganira ukumva buri muntu arazana igitekerezo cye bijya kurangira umuntu yazanye igitekerezo cye none bya bitekerezo byose byaje hamwe bikabyara ikintu kandi bikabyana ikintu gikomeye umuntu umwe wenyine atari gushobora kugeraho hari abavuga ngo mbega ni nko gukora tuvuge umutsima cyangwa keke iyo dukora umutsima uzanifu ariko ifu ntabwo wayirya nta kimaze ariko ukazana amazi wo niyo wanywa amazi angana ati ntiwarya ngo uhage ariko urabivanga ugashana ugashyiramo umunyu ugashyiramo iki ugashyiramo isuka icyo washyiramo cyose noneho hakaza kuvamo ubugari hakaza kuvamo umutsima ukarya ikintu kikaba kiruzi ariko nuko buri kintu cyashyizemo icyacyo no mu murimo w'Imana rero nabwo nuko dukora buri muntu azana kandi uvuga umurimo w'Imana ntabwo ari kuvuga umurimo ukorerwa hariya oya umurimo uko unkorerwamo umurimo unkorerwamo umurimo gukorerwamo nawo uzana ibyo bintu byose bigashyirwa hamwe bigatekwa bikaryoshywa hanyuma bikakuzaho byuzuye niko imirimo ikoreka mu mibiri yacu uko niko dukura mu gakiza niko dukura mu Kristo rero gusabana bimanura imbaraga z'Imana kuri twese iyo dusomye muri Mateyo 18 dusomye imirongo ibiri igishika 18 umurongo wa 19 wa 20 haravuga ngo Yesu aravuga ngo ndababwira ukuri yuko ibyo muzahambira mu isi bizabihambiriye mu ijuru kandi ibyo muzahambura mu isi bizabihambuwe mu ijuru kandi ndababwira yuko ababiri muri mwe nibahuza umutima mu isi wo kugira icyo basaba cyose bazagikorerwa na Data wo mu ijuru ngo kuko aho babiri cyangwa batatu bateraniye mu izina ryanjye nanjye mba ndi hagati yabo ibintu bikomeye ngo ibyo muzahambira ntabwo avuze ngo ibyo uzahambira amen kandi ngo ababiri nibahuza umutima ngo ababiri nibahuza umutima rero ababiri nibahuza umutima rero ibi birerekana ko nyine kongera gusengana mugasaba mugahuriza hamwe umutima mugasaba ko ari byo bigira akamaro gusabana ubundi ntabwo ari uguhura no kurya no kunywa gusa ahubwo no gusabana mu mwuka no guhuza imbere kuruta no guhuza inyuma guterana kudushyiraho umwete kuratubyutsa abaheburayi twarahasomye ubushize ibyo navuga twasomye kwa gatatu ubushize 10:24-25 havuga ngo kandi tujye tuzirikana ubwacu kugira ngo duterane ishyaka yo gukundana n'iby'imirimo myiza twe kwirengagiza guteranira hamwe nk'uko bamwe bajya bagira ahubwo duhugurane kandi uko mubonye urya munsi wegera mube ariko murushaho kugenza mutyo guterana na bene Data si icyo dukora igihe tubyiyumvamo gusa oya ni ngombwa ku mukristo kugira ngo atagwa dukeneye kumva ijambo ry'Imana no kubana na bene Data tugashyuhana mu rukundo tugashyushyanya twese tugira ibihe ducamo ibihe bicika intege ariko izo ntege igihe wacitse intege uzahure na mugenzi wawe azakubwira ati azagusubizamo intege kuko yenda uwo yarahaciye nawe azi uko ahaca azabikwereka rero dukwiriye guhura kuko nka kwa kundi bavuga ngo icyuma gityaza ikindi natwe turatyazanye usabana biraduhuza tukabavandimwe dukundana ntitube inshike uriya kuba inshike ni uko nta mukristo ugomba kuvuga ngo nta mukristo nzi w'inshike kuko umukristo wese afite abavandimwe afite bakuru be afite barumuna be afite ababyeyi afite umukristo nyakuri afite abavandimwe kandi kimvuga murakize kuko turi umuryango ukomeye kandi niba
aho tutarakome nuko tutari twamenye uko dukome n'ubundi turi muryango ukomeye umuntu yatanga hari ingero nyinshi umuntu yatanga namwe murazifite ariko hano nyine umuntu afite igihe gito ntabwo yatanga ingero ariko murazizi murazizi niba uri wumva uri uri nyirakamwe nyakamwe wumva uri wenyine shaka mwene so shaka bene so udevelop your relationship aho wumva ugize umuvandimwe uruta na wundi mwavutse mu ndimwe uterana bitwegereza imana twumva ubuhamya n'impuguro z'abandi urumva nibyo navugaga amagambo buryo twumva ku cyumweru ni meza ariko buryo na amagambo adusobanurira icyo tugomba gukora indi minsi aya magambo nanjye ndimo mvuga ntabwo ari ibyo ndimo mvuga nibyo twagombye gukora ikindi gihe guterana rero ugaterana nka mugenzi na mugenzi cyaduterana wakumva ubuhamya ukumva ubwo buhamya urakubatse pe bukurushije n'inyigisho nyinshi wakumva ibyo undi muntu yaciyemo ukumva mana ukumva no ukumva ibyo urimo nubusa ugize imbaraga zo kubicama uyu munsi numva ngo ubuhamya bw'umuntu yaduhaye ubuhamya abantu babiri baduhaye umuhamya ubuhamya ukuntu babaga bageze muri accident bibyacitse bakitabaza bakahamagara ngo Yesu abantu babiri batubwiye babitubwiye bose kandi umwe hari muri accident imwe undi mu yindi ariko izina rya Yesu ryabakize kuko umugenzi wanjye umwe umuvandimwe yarahari umwe ne data umwe yarahari aravuga ati murabyumvise igiye mufashe mugiye max ati nta gihe cyo gusenga ngo dahuri mwijuri oya ati nta gihe cyo gusenga uravuga ngo Yesu Yesu akagutabara urumva ubwo n'ubuhamya ariko kandi ni n'inyigisho inyigisho zo kumenya ukuntu wakwivana mu bikomeye abakorinto ba mbere igice cya 14:26 haravuga ngo nuko bene data iyo muteranye bimera bite umuntu wese afite indirimbo cyangwa amagambo yo kwigisha umuntu wese afite indirimbo cyangwa amagambo yo kwigisha cyangwa amagambo ahishuriwe cyangwa ururimi rutamenyekana cyangwa amagambo yo kurusobanura nuko byose bikorwa kugira ngo abantu bunguke ikintu nashaka kuvuga ngo iyo muteranye bimera umuntu wese afite buri muntu wese afite nawe ufite inyigisho ufite indirimbo ufite guhugura ufite gusobanura hari icyo ufite iyo rero udateranye ni ukuvuga none ntabwo wimye gusa wimye bagenzi bawe wimye bene so niba wowe udafite wumva hari icyo ukennye niba udafite icyo ukennye wowe sanga undi akeneye icyo ufite rero mu magambo make ni bitwashaka ni binashaka kuvugaho hari inyungu nyinshi zo kugira ngo zo kuba duterana hari inyungu nyinshi mu guhura hari inyungu nyinshi kuganira hari inyungu nyinshi zo kwerekana ikimana ariko tubikora muri famiye uko muri famiye turumvikana muri famiye tuvugurura imirumwe muri famiye imwe kuko muri famiye turi umuryango umwe umutwe w'umuryango urahari iyo rero muri ikintu tuyikore muri famiye umuryango urakomera kuko umutwe ugenga famiye ari we Yesu Kristo agenga ibyo twese turimo tubona ibyo twese turimo twunguka ibyo turimo twese turimo dukura mucyo mwene data wundi arimo adufashisha rero kavuga kuko hari inyungu nyinshi cyane kugira ngo duterane umuntu nyine yabavuze nkeya ariko nzi ko namwe mufite nyinshi kundusha mwese mufite ubuhamya mwabonye ariko ikintu mba nkangurira no kugira ngo wa wundi utari wamenya iryo banga ryo guterana ryo kwegera bene se ukiri wenyine ngo haguruke asangiye bene se aho bari asangiye bene se bahure asangiye umuryango we ntabe hanze y'umuryango ahubwo abe mu muryango kandi umuryango iyo ugarutse mu muryango waba waragiye ni nka wa mwana w'ikirara iyo uje so arakwakira nyirimo umutwe w'umubiri urakwakira umuryango ukongera ukakwakira ukakwintegra ukishima ugakora umunsi mukuru kuko umuryango wari warabuze igice gito umubiri wari warabuze igice cyawo
kigarutse kigakaho cyarekire. Murakoze rero, Imana ibaho umugisha. Niyo magambo make twari dufite yo kubagezaho, kandi tubifuriza kuyumva mukongeraho kurusha ibyo tuvuze, kugira ngo tumenye inyungu dufite mu guterana, gusabana, duhura, tuganira, ari mu itsinda rito, ari mu itsinda rinini, ari guhura n'uwahura na mwene so umwe, ariko muri babiri cyangwa barenze babiri. Imana ibaha umugisha. Turagushimira Mana nziza, turagushimira kukuri Mana ishobora byose, turagushimira ko uba waraturemye ukadushyiraho gahunda, ukadushyiraho uburyo bwo kubaho, tukabaho neza, tukabaho mu muryango wawe, tukabaho twishima, tukabaho tunezerewe, tukabaho Mana dushobora kurwana n'isi, kuko ubuzima bw'isi umuntu atagufite, umuntu atagira umuryango, umuntu ari wenyine, ntabwo ari ubuzima bworoshye. Tuzi ko ari ubuzima bukomeye, aba burimo barabizi, bahuza aho bashyira umutwe, ariko twe tuzi ko umuryango wawe turimo. Mana uraduhumuriza, ukaduha ibyo dukeneye byose, kuko Mana ari umuryango w'Imana. Urakoze rero, tugire neza, utwumvisha akamaro k'umuryango, kugira ngo tuwitabire twivuye inyuma, kugira ngo ibyiza byazo bibubamo byose bitugeraho. Urakoze rero, icyubahiro kibe icyawe, kubwa Yesu Kristo umwami wacu.